down tujya mu rugo kubera ko icyorezo cyari kinjiye natwe iwacu bisa naho ibikorwa byose byahagaze cyane cyane bituma abantu begerana cyane cyane bituma abantu bahura so n'imikino rero yari irimo imikino ngira ngo iri mu bintu byahise bikubitwa inshuro n'iki cyorezo nkuko wabibonye ku mashuri cyangwa se ibindi byose bihuza abantu hanyuma rero icyo gihe cyose twabaye mu rugo icyo gihe cyose abakinnyi babaye mu rugo nabo birinda nk'abandi banyarwanda yego hanyuma aho ubuzima butangiye gusubirana twese mu gihugu turimo buri nibura nka buri munsi cyangwa se buri uko habaga inama y'abaminisitiri hari byagendaga birekomorerwa birekurwa gahoro gahoro kugeza aho haje gufatwa ibyemezo ko abantu bashobora gukora imyitozo umuntu ku giti cye yego bategeranye hanyuma rero imyitozo y'abakinnyi b'amagare cyangwa se imyitozo y'uwakwifuza kwitoreza ku igare nayo iri mu byakomorewe ariko bikaguma ari umuntu ku giti cye n'ubu ngubu niyo abakinnyi b'ikipe bashobora kwifata bagakora imyitozo ariko n'ubundi iyo bari mu muhanda abari ku giti cye ni ikipe ariko ntabwo ntiwabasanga begeranye kuko n'ubundi mu muhanda ntabwo bagenda begeranye birumvikana rero ko iyo bari mu myitozo bashyiramo intera isabwa bashyiramo andi mabwiriza yo kwirinda kuko kubirebana na ni gahunda y'imyitozo nko kubijyanye natwe iwacu mu mukino w'amagare twashyizeho andi nakwita umwihariko agomba kugira ibikoresho bye nta utiza undi gare nta utiza undi ngofero nta utiza undi gan nta utiza undi myambaro imubona bakorana nta utiza undi nkweto buri wese aba agomba kuba afite ibye yihariye hanyuma rero akongeraho n'aya mabwiriza asanzwe yarangije nabyo nabivuga yarangije agomba kurisukura kugira ngo aribike neza ntawamenya aho yaciye cyangwa se ibyo yakozeho igikurikiraho ni uko noneho akomeza kwirinda muri bwa buryo busanzwe nyuma y'imyitozo akambara agapfukamunwa akomeza gukaraba intoki akirinda mu buryo bushoboka akarinda nabo abana nabo kuko ubu ngubu abakinnyi bari iwabo abakinnyi bose baba bari iwabo nubwo bafite amakipe babarizwamo nubwo bashobora guhura bagahurira aho bateguye kwitoreza ariko birangira buri wese asubiye mu rugo aho yaturutse mu kanya hari ishusho batwerekaga rya Tour du Rwanda reka twongere duse nabo bigarukaho muri rusange mwagiyeho wowe na komite urimo muri rusange mwagiyeho mu kwezi kwa 12 yego haburaga igihe kingana n'amezi agera kuri 2 kugira ngo Tour du Rwanda ize cyane yarari ni irushanwa rikomeye riri kuri 2.5 mwinjiye muri Ferwacy bisa na wasigaye igihe kingana n'amezi 2 muteguye Tour du Rwanda igenze neza gutya nta kibazo na kimwe kibayeho nkuranga gerageza ubitwinjizemo umwuka wari umeze ute mu kwezi kwa 12 mukimara gutorwa uyu mugambi mwabonogeje mute urakoze turahageze duteguye reka mvuge ko atari twebwe twaje dukomereza habo twasiguye bari bageze kuko cya mbere hari komite twari dusimbuye hariko hari na direction ya Tour du Rwanda iyo yari ifite abakozi abo rero ntibeguye cyangwa ngo birukanwe kuko bari bahari twari dufitemo timu nini isanzwe ikurikirana icyo ngicyo biba byiza rero iyo utageze ahantu usenye ibyo usanze cyangwa se utageze ahantu ari wowe utema ishyamba ubone guhinga so twasanze hari ibyateguwe twasanze hari aho bigeze birumvikana duhita twinjiramo vuba vuba nta mwanya wo gutegereza wari uhari nta n'umwanya wo kwiga wari uhari wagombaga guhita wihutira gutegura kuko irushanwa ryari hafi reba imyiteguro ya nyuma rero igeze hehe amakipe azaza nangahe mu bijyanye na logistique bimeze gute amahoteli azaducumbikira ameza ate abandi batumirwa bacu ni abahe abafatanyabikorwa tugomba kubana dute abo ngabo twagerageje kubamenya vuba vuba kugira ngo nimunahurira nyine muri mu irushanwa uzaba ubazi utazahutaza umuntu wahutaza umuntu cyangwa se ntunamufashe mu kazi ntunamuha ikaze cyangwa ntunamuramutse akavuga ati uyu muntu ntiyamenye kandi turi abafatanyabikorwa birumvikanya na rero ko twagombaga kwihuta ikindi twagomba no kumenya rero ikipe zacu
Abiti zacu hari timu Rwanda iteguite hari na timu Benediction nayo iteguite nubwo ije nka timu ku giti cyayo ikipe yo mu Rwanda irimo abanyarwanda ibyo ntabwo wabirenza amaso twagomba kumenya rero zose hari hanyuma hahisemo mu minsi rwose yari yegereye hahise haza noneho na Saka kuko buriya twinjiye Saka itari yemerwa nka Continental team hanyuma rero mu gihe gito cyane cyari gisigaye nayo iremerwa irana iranagaragazwa ku mugaragaro izo kite zose rero twagomba kumenya zo ziteguye zite ese guhangana bizaba bindeze bite buri yose ishaka amanota yayo ariko buri na buri yose ifite agatima ku Rwanda ifite agatima ku gihugu ibyo nibibura rero ibyo ngibyo twagerageje kubyinjiramo vuba dufatanya ndetse na ministere aho mwagiye wenda mubibona mu makuru ministere yagiye anabasura hagati mu irushanwa tugeze Musanze yaba yagiye kubaha kubaje kubaha akanyabugabo abandi bayobozi babasuye na mbere yuko hagati ya transition komite ya mbere imaze kwegura natwe tutaratorwa ubuyobozi bwa ministeri n'ubundi bwabasuye aho bitorezaga mu byukuri navuga ko turi Rwanda ni igikorwa twese twahuriyemo birumvikana twari tugifite mu nshingano nka Ferwasi ariko burya ni igihugu kiba kituri inyuma igihugu ubuyobozi haba mu kuhaba haba mu gutanga inama haba mu gutanga ingengo y'imari ibyo byose rero burya iyo uzi ko uri kumwe n'igihugu iyo uzi ko uri kumwe n'abanyarwanda banayikunda birumvikana wambwira uti mwumvaga bimeze bite ntiwabura amakoba ariko iyo uzi ko n'ibintu byagendaga neza ugomba no gukomeza kwizera ko bizagenda neza hanyuma Jire mbere yuko dusoka kuri Tour du Rwanda ho gato bwa mbere ku bwanyu tunabonye umwanya mwiza kuri kabiri n'igice kimwe yari amata bya yamavuta he cyane rwose kuko kugira umwanya wa kabiri ndetse uwa mbere adusizeho ibihe bitari byinshi byarashobokaga ndetse byashobokaga ko n'uriya mwanya yari kuwufata biranagaragara ko mu minsi ya iyo we n'ubufite undi munsi ukurikiraho byashobora no guhinduka hari igihe rero ure icya mbere byaradushimishije ndetse binatwereka ko ubutaha hari icyo ushobora kongera gutegura ushobora gusanga hari nk'amayitape abantu navuga ko iyo baza kuba barabigenje ukundi na biriya bihe byashoboraga kuvamo cyangwa se dufate nka etape ya Rusizi Rusizi Rubavu iyo biza kugiramo abandi bagenzi ba Moise ba Mugisha Moise bamutera imbaraga byari gushoboka ko ahangana na bariya bagenzi be cyangwa se ndabyita bagenzi babo bari bahanganye Abanyeritereya ndabita bagenzi kuko bose bari mu isiganwa byari gushoboka ko bagerana kuri uriya murongo byari gushoboka ko basiga kuko burya iyo ureba mugenzi wawe mu ikipe mu mwambaro w'umunyagihugu akuri hafi ako kanyabugabura akagira ariko hari igihe uhatanuka ukageraho ubona ko wenda nabyita kuri wenyine imbaraga zikagabanyuka ariko wenda nashaka guhita wenda nkomereza twabonye ko abanyarwanda bitwaye muri iyi Tour du Rwanda mu by'ukuri ntabwo ari uko Mugisha Moise atari umuhanga ni umuhanga ndetse yakoze ibyo abantu batatekerezaga ariko navuga yuko yabaye umwe yagira abandi bantu bari kuba kuri revo yari ariho kiriya gihe ntekereza yuko byari twari kubona n'ibindi tutari twiteze noneho bimaze kugenda kuriya ama ekipe nkamwe wenda mushinzwe amarushanwa mushinzwe competition imyitozo n'iki noneho usibye ko hahise hazamo ibintu bya lockdown n'iki tukajya mu rugo n'iki ariko noneho n'izihe ngamba mwari mwafashe kiriya gihe kugira ngo noneho n'ubushobozi bw'abandi buzamuke bugere kuri ya revo ya Mugisha Moise and then kindi wenda uze no kugikomerezaho utubwire wenda muri federation hari tuwa mwakoze my club agiye atandukanye mugenda muyasura noneho mwasanze mu by'ukuri aburiki n'iki yabasabye kugira ngo muwe mwayafashe urakoze buriya umukino uwo ari wo wose usibye hari nyine imikino bita iyo umuntu ku giti cye nka tennis cyangwa se za atletisme buri muntu agomba kwiruka agasiga abana bavuga ati ndabarangije njyenyine ariko indi mikino ngarutse kuri uwo amagare buriya ni umukino wa timu
niyo mpamvu nyine na team bayitwa team Rwanda, team Saka, team Benediction, team Sky, team yariyo yose ni team ugira urya mukabona umuntu ngo abaye wa mbere ariko hari gihusanga bagenzi be nibi kipe arimo batandatu cyangwa batanu cyangwa bane babiri aribo batangiye bahatana bahatana akabamuzaniya yo yizigamagahoro akabaho ujya nyaruka kazana amazi akaba usubira inyuma agafata wenda niba ari imbuto nk'imineke akamuzaniya akazipakira akabageraho ni umukino wa ikipe nuko bivuze rero gukorera hamwe waba umuhanga wagira gute uramutse utari kumwe n'abagenzi bawe mushobora guhatana biragora iyo muri mu rugendo rufite ibirometri 150,200 ukaza wenda mukaza kugira ibyago babiri bakavamo kubera umunaniro cyangwa se batobokesha cyangwa yakora impanuka ugasigara muri babiri morali iracika umugisha rero Moyize yarari muri team Saka nziza ariko nabivuze yari gitangira ntabwo urwego rw'imyitozo urwego rw'amarushanwa yari iriho rwari runini kuko nyine nibwo ari ikivuka Benediction yari irimo abasore bakomeye ariko nanone ku rwego rw'amarushanwa urebye buri muntu ku giti cye utasanga ko bari ku rwego rumwe team Rwanda irimo ba irimo bamugisha irimo haleluya irimo Bosco na bagenzi babo urebye buri muntu ku giti cye wareba urwego rw'amarushanwa utasanga bari kuntuza ku gitimo kimwe ibyo rero bivuga iki umukino w'amagare kugira ngo utsinde bisaba mbere na mbere ko mu maguru niba ariko nabyita muri wowe ubufitemo imyitozo ubufitemo n'amarushanwa yego niba ugomba gukora Tour du Rwanda iri mu kwa kabiri iri mu kwa gatatu bisabe ko mu mezi atandatu ashize hari ahantu uba waranyuze hari andi marushanwa uba waciyemo nka team Rwanda rero yari ivuye mu marushanwa muri la Tropicale Bisabo mu kwezi kwa mbere yewe na Moyize yari ariyo nubwo yaje yajya muri Saka ariko ukareba abandi ugasanga wenda bitozaga ariko buryo hari itandukanye ari kwitoza no gukina rwose ushobora kumara amezi 10 witoza utanasiba ariko utarajya mu kibuga ngo uhangane hari ibindi biba hari itandukanye uri babiri niba rero utageze mu myitozo myinshi icyo rero na wenda wabaze uti mwasomye iki mwakuye muri he somo isomo rya mbere nuko tugomba gutegura amayikipe yacu akajya ajya muri buri rushanwa yarariteguje andi marushanwa haba imbere mu gihugu haba no hanze mu gihugu tugira amarushanwa ajya aba muri Afurika tugira amarushanwa ajya aba hanze hariho noneho no gushakira abakinnyi ibyo bita stage yego zikunze kubera muri center ya UCI UCI ni Unión Cristiana International umukinnyi akajya yakamara igihe kuko haba hari n'abandi bakagira tekinike zo kwitoza nk'uko bavuga umuntu bagira abantu bagira ngo umuntu wenda wasize abantu yavuye ari bubari imbere reka hari n'igihe abasiga mu metero 500 za nyuma yatangiye yibereye iyo ngiye inyuma acungana gusa ni ukuvuga ngo kumenya gukora ahamanuka kumenya gukora ahazamuka kumenya gukora ahatambika kumenya gukorera amanota ya sprint buriya mujye mubona umuntu ngo yambaye umwenda uyu n'uyu wo haterera biriya byose bifite amanota hari n'igihe ikipe ivuga ituti uyu munsi turakorera yo kuzamuka yamara kuyatsindira ikaba ibyihoreye ikaba ari cyo uyu munsi yagamije hari n'abandi bavuga bati kuri sprint uyu munsi niba hari meshatu ari amanota tugomba kuyakorera kuko nabyo bifite ibihembo burya nubwo tubona nyine uwambaye umwenda w'umuhondo nibyo kuko aba yatsinze ariko hari igihe usanga izindi kipe izakoreye amanota yo kuzamuka ujya mubona ukabona ikipe yitwa ngo yabaye iya kabiri kandi wenda wateranye ukabona nta n'umuntu wayo wari uwa gatatu hafi aho ariko kubera ibihe byiza yo yagiye yegeranya ibyo rero nibyo tugomba guteguramo abakinnyi bacu bakagera ku rwego rw'ihangana ikindi wambajije cya tour cyangwa se igikorwa cyo gusura amayikipe twakoze muri iyi minsi nibyo koko twarabikoze dusura amayikipe yose y'abanyamuryango bacu kugira ngo turebe ubusanzwe bahagaze hate bate ariko ubundi banahagaze bate muri ibi bihe bya covid kuko twese nk'abanyarwanda byatugezeho ariko ubwo nyine tugiye kureba turebye abakinnyi bacu turebye abanyamuryango bacu so hari uko twasanze rero bahagaze mu by'ukuri nakubwira ko yes barahari nk'ama ekipe barahari nk'abanyamuryango harimo ama ekipe twagiye dusangana ibyiciro byose
abakuru n'abatoya ndetse hakaba narimo abakobwa cyangwa se abagore igikurikiyeho nuko twasanze mu byukuri ikintu kirebana na amikoro ariko n'uburyo bwo kuyashaka n'ubumenyi bwo kuyashaka bikiri ku rwego rwo hasi kuko burya nta kipe idafite ahantu barizwa nta kipe idafite akarere iherereyemo ari ugasanga mu birebana no gushaka abafatanyabikorwa abaterankunga abantu bashobora kubamamariza bashobora nako kwamamariza bitari ku rwego rwiza twe twifuza no gushyiramo imbaraga nka Ferwasi tukajya dusanga ikipe ariko tukanayifasha kuyikorera ubuvugizaho ituye kuko nakubeshye twe nka komite nta kintu dushobora kugeraho tudafite amakipe akomeye nta n'ikintu ushobora kugeraho mu irushanwa ry'amagare udafite amakipe akomeye ntushobora kubona Team Rwanda nziza utatoranyije mu bakinnyi baturuka mu makipe akomeye kubwacu rero twifuza ko twagira Saka iri Continental twagira Benediction iri Continental twazagira n'izindi ebyiri eshatu nazo ziri Continental ukayisanga iburasirazuba ukayisanga mu majyepfo ukayisanga hano Kigali nta kibazo ko yaturana na Saka ukayisanga mu majyaruguru ku buryo uje uvuga uti ndakora aha umwe cyangwa nabo babeho baziko bagomba guhangana ntabwo wakwifuza ko umara imyaka 10 ucungira ku izina rimwe ry'umukinnyi nawe kandi akabaho yumva ko ari ndasimburwa ntabwo waba urimo kurera neza ntabwo waba urimo gutegurira ejo heza abakinnyi nta nubwo waba urimo kubafasha kuzasimburwa neza ahubwo biba byiza ko ufite ahantu ukora nakwita nka pepiniyeri buri gihe buri muntu kandi yaba afite n'umwenda cyangwa yaba afite n'izina cyangwa yaba ari kapiteni akajya yikanga mu mugongo we ko hari undi uri gusunika hari abandi barimo kuvuka ibi nibyo nakubwira ko twebwe dufite muri gahunda ikindi nuko twagiye dusanga mu buyobozi hari ibikeneye kuzuzwa ushobora gusanga abantu komite zituzuye cyangwa se hari abatakiboneka kubera inshingano zahindutse kandi icyo tuzirikana nuko ni amasosiyasiyo abagomba no kubahiriza ibisabwa bigendanye n'amasosiyasiyo ku bindi nuko nanone noneho hazamo kuba imiyoborere y'amagare isabo bayoboye izo asosiyasiyo ubundi barumva ni gare icyo ari cyo duteganya rero no kugira ngo tuzahugure abantu ku rwego rutandukanye yego bijyanye n'ubuyobozi umuyobozi niba unayoboye asosiyasiyo ariko bibuke ko iri muri business y'amagare ukamenya gushaka amakuru yayo ukamenya gushaka ibyo navugaga by'ibikoresho ibikoresho nabyo twasanze ari bikeya buriya nabyita ko reka mvuge ko binahenda kuko igare kurigura ry'umukinnyi koko ririya babonaga ariya igare rihenda ariko nanone icyo navuga cyiza nuko ari igare rimara igihe iyo wariguze iyo washoboye kuribona ushobora kuyashaka ari 5 ari 10 ukavuga uti yarampenze ariko nzasigara amara igihe nyashakira ibikoresho nyashakira amaspares ibyo rero kugira ngo umenye amagare meza ushaka kugira ngo umenye n'ibikoresho byiza ushaka tugomba no gutraininga n'abana bo twita bakanishi yego ku buryo team niba ifite n'ibikoresho iramutse bibonye ariko no kumenya kubicunga neza no kubikoresha neza niba uzanye umukinnyi umukuye ahantu ibyo twita detection aracyari mutoya ariko ntabwo azi iby'iryo gare agire n'uwo asanga atangira kumusobanurira uko arigendaho uko aryurira ntabwo ari kuza aze kurira anyonga yirukanka gusa amenye uburyo arihindura amenye uko ajya aryitaho amenye uko ajya arikorera isuku ibyo ngibyo byose biba bikeneye buriya abantu babizi bavugaga bakanishi ukazahugura n'abatoza abatoza bakamenya no gushaka impano nkuko nabivugaga muri wenda nkomeze kuba muri kiriya cyaro cyangwa se hirya y'aho tutagera naho amagare agenda cyane naho amagare agenda bakamenya gushakamo impano hakiri kare ukanabifatanya n'umwana wiga kumenya umwana ariga ariko nshobora kumuha imyitozo ijyanye n'igihe atari ku ishuri weekend cyangwa se usanga hari abo basigaye biga gongenike abikore nimugoroba cyangwa se abikore mu gitondo umenye rero niba uri umutoza mu by'ukuri ikipe zigomba kuba zishinze imizi ariyaho zivuka ni naho Ferwasi ikwiye kuba ishinze imizi twe rwose tukajya duhura ari ugushyiraho akarangi naho ubundi ntabwo wacungira ku bakinnyi 5 bahoraho ntiwacungira ku bakinnyi bangahe bahoraho kuko ubuzima burahinduka cyangwa se umwe ejo yagira gutya akavamo ugasangura mbigize nte ntabwo rero twifuza gukorera muri mbigize gute ahubwo turashaka gukorera muri kompetisiyo
abantu bwabo bakajya bumva ko bafite competition ituma ituma bazamuka. Yego. Turi kumwe ku bindi numva ndakeka ko ibyo twasanze navuga muri make ni ibyo birebana na mikoro birebanye n'imiyoborere birebanye n'ibikoresho birebanye n'abafatanya bikorwa ndetse nibirebanye n'abashobora kuba mu myanya itandukanye kugira ngo bafashe kuzamura umukino w'amagare. Yego, turi kumwe na Vice President wa kabiri muri Ferwasi yitwa Nkuranga Alphonse. Wifuza kugira ikibazo cyangwa se igitekerezo icyo ari cyo cyose wabaza ku mukino w'amagare muri rusange, nimero ngizo twaze guhaye ziri hasa aho ngaho gatoya cyane, ushobora kuba wazikoresha muri rusange ukaba wagira ikibazo cyangwa se n'igitekerezo, kuko mukanye turaza kugira n'umwanya wo kugenda twakira n'abantu badukurikiye muri rusange kugira ngo bakomeze kugenda batugenda n'ibyo bitekerezo. Reka duhinduke twebwe abanyeshuri shuri bafirwa si muri aka kanya. Ubu uyu munsi ugiye kutwigisha. Ubu uyu munsi hari ikintu cyiza cyane wanakomojeho cyanaboroheye cyane muri rusange mu gihe mwinjiraga muri Ferwasi. Hari ikintu cyiza cyane cyubakitse cyo kuvuga ngo ngebe nkuri iki ngiki, nanjye nkuri iki ngiki, nanjye nkuri iki ngiki. Kandi noneho cya kintu nkora nkaza kubazwa umusaruro wacyo. Uyu munsi hari team nini cyane iri muri sedikirasiyo yo gutegura Tour du Rwanda. Uyu munsi bisigire somo cyandi ma federasiyo. Icyo bigoye gusigira andi ma federasiyo, uretse ko ntari bwinjire mu mitegurire y'amarushanwa bajya bategura kuko si ugiye kutuganiriza ku nyungu z'icyo kintu. Nuko bijya kuba ni naho twahereye kuba twarahageze bikatworohera guhita dukomeza. Nuko hariho office cyangwa se hariho team, hariho itsinda ry'abantu batumye twebwe dukomeza bitworoheye. Yego, igihe cyose rero twe twifuza ko habaho continuity mu bikorwa bya Ferwasi, ku buryo niba Tour du Rwanda imaze imyaka n'imyaka ntihaze ntigigendana na komite irangiye. Ibyo rero ni kugira ya office navugaga ya Tour du Rwanda, ariko dufite no muri gahunda ziri imbere wenda bizagira gihe cyabyo no gukora office secretariat ya Ferwasi nayo ikomeye. Ya yindi mbese izagize bakaba ari nk'inkingi ya komite yariyo yose yase, kuko muri komite turatorwa turi abantu 8 ugatorerwa imyaka 4 twebwe ubu twatorewe 2 ntabwo tubizi neza niba tuzakomeza kuko twatowe hasigaye imyaka 2 kuri komite yari imaze kwegura, komite yari imaze gusezera niba ko tuzayirangiza birashoboka ko tutagaruka. Hanyuma se nitutagaruka ni byiza ko haba hari office ikomeye babandi baza basanga kwirimo ya mishinga yanyu. Urabizi iyo abantu batowe bakora inyandiko yitwa handover mukarangiza muri seremoni mugasezeranaho, iyo mubanye neza murakomeza mukanatelefona mukamubaza amakuru cyangwa se akaguhamagara akubwira ati hano byagendaga gute, ariko ubundi ya office yihari imeze neza basanzemo abakozi muri finance, ugasanga abakozi muri direction technique, ugasangamo abakozi mu nshingano zari zitandukanye babafasha kubyinjiramo nta kibazo gihari, ku buryo rwose nabo bahita bakomeza akazi kabo. Rero twebwe nicyo twifuza, ni nacyo kandi nakwifuza no ku yindi federation, kuvuga uti niba tugira igikorwa iyi niki, niba tugira produit muri ariga twebwe Tour du Rwanda tuyifata nka produit inacuruza bimbe tuyifata nk'uko mwahoze mwamamaza ibindi bintu hano. Burya iyo umuntu bariya twita abafatanyabikorwa muri Tour du Rwanda, ariko dufata ko baba baje kugura iya serivisi cyangwa iya produit yitwa Tour du Rwanda, tukabaha serivisi yo kubamamaza natwe tugakora ibishoboka tuvaho tuti umufatanyabikorwa wacu yanyuzwe. Yego, niba kuri iriya finish line tugomba kumuha metero 20 akazishyiraho brand ye, niba tugomba kumuha ikindi runaka akaba zifite, tuba tuvuga ngo ibyo twumvikanye nawe twabimuhaye ni nacyo twifuza ku wundi wese waza. Icyo wifuza urasanga tukiguteguriye neza. Uku nguko rero ibyo bihari babandi bahasanzwe buriya nibo banabizi kurusha uwo ari we wese. Urumva iyo nageze muri komite ugira gute si wowe wirukanka muri hariya hose, aho hari n'igihe uhagera wabwira ati tambuka muyobozi ujya kwicara, ubona byakoze ubona byakoze usanga bihari. Rero
iyo ubona byakozwe cyangwa se iyo naje wumva udahangayitse nuko haba hari abantu babikoze abo bantu ni byiza ko dukomeza nabo kuba kubashyira mu nshingano zabo dukomeza no gushaka abandi bashobora kujya ariko nabo muri hakabaho continuity kugira ngo ejo wenda wa wundi udahari uhari uyu munsi aba yadahari ese dufite abandi dushobora guhita dushyira mu nshingano ze icyo mu byukuri buryo ushaka kugira ngo ubake continuity uyigira mu bakozi ukayigira mu ari abato ari abakuru ku buryo nta kwikanga ku muntu aramutse agiye bibya bikibazo si byiza bundi ko umuntu ari mu muco ugasanga harabaye ikintu cyuvuga ngo uyu niwe kamara ntampamvu ni byiza ko umuntu wenda ashobora kugira ibyiza byashobora kugira n'umwihariko ariko ntihabeho kuvuga ngo ese byagenda gute agiye havuyemo umwe twashira nka byashyiga ry'inyuma oya nta kintu byaba bimaze nta nubwo waba rwose warateguye neza ku bwanjye rero numva ko niyo namara imyaka 2 muri Ferwasi niyo namara 3 cyangwa 4 cyangwa 5 ariko ndi yaza agashinga ibirenge ahantu yumva atikanga agashinga ibirenge ahantu yumva yasanze bigenda neza nabo gakomerezaho agashyiraho umusanzu we rero ni ko nguko bigomba kugenda izindi federation nicyo nazifuriza nabo kugira iyo strategy ya continuity bijyanye n'ibyo bakora kugira ngo uza wese ajya asanga nyine bidahora bihinda yoga neza mu mazi nta kibazo gihari wenda hari aho ngaho ni inama wari mugira andi ma federasiyo ariko noneho tuvuga no kuri Tour du Rwanda muri rusange uburyo itegurwa n'iki wenda iyo umwaka utaha turaza kubivugaho wenda n'ubu tujya gusoza batubwire wenda naho nubwo nta bitameze neza cyane kubera wenda COVID-19 yabaye ariko byanga bikunda hari ikiba gikorwa kugira ngo izabe ariko kugira ngo ya ma equipe yacu yitegure neza nuko hari Rwanda Cycling Cup iba ikenwa kuva mu kwezi kuva nabwa niko mu kwezi kwa mbere cyangwa se kuva Tour du Rwanda irangiye kuzageza iyo ndi mwaka ijya kuba Rwanda Cycling Cup ni imwe muri ni nka shampiyona y'igihugu ifasha ama equipe kugira ngo yitegure mubona ihagije cyane ku ma equipe yacu kugira ngo ya ma equipe yacu agire urwego ageraho ni tujya muri Tour du Rwanda tubone wenda hari urundi rwego rwazamutse cyangwa mubona hakwiye andi marushanwa wenda yaza kuyunganira urakoze ntabwo nigeze kubwira umukino w'amagare ni amarushanwa ufite make uragaragara ufite menshi uragaragara nta kwihisha rwose nyine ku muhanda harakwerekana irushanwa harakwerekana Rwanda Cycling Cup rero ntabwo ihagije nta nubwo kandi buri imaze igihe kinini iza kwari ukugira ngo kuko igifasha abakinnyi b'Abanyarwanda kwitegura kuko byaragaragara ko bagera muri Tour du Rwanda badafite kompetisiyo nyinshi ariko byaragaragara ko uretseyo nta n'indi yari ihari mu gihugu ijyaho rero ifite nka stages zigera kuri 6 urumva rero iyo utagize amahirwe ngo uhagire aba Abanyarwanda bajya mu marushanwa yo hanze atandukanye udafite na menshi mu gihugu ni hahandi uza ukagaragara bariya ubona baza bagatsinda pe baba usanga bazenguruka burya harabaza muri Tour du Rwanda amaze nk'iminsi 3 avuye handi akava muri Tour du Rwanda burya hari n'abarara bagiye kubera nk'andi afite mu cyumweru gikurikiraho nta guhagarara icyo ngicyo rero Rwanda Cycling Cup twayishyizeho kugira ngo inafashe noneho ya competition locale dufashe no muri no mu gushaka za ntano yego abana ushobora nyine kugataragira amahirwe yo kujya hanze ntigaragarize mu makipe barimo ya za Rwamagana ya za Kayonza ya za Kiramuruzi ya za ubundimo ndavuga haherereye ntabwo navuga amazina yego yego nayo ndayazi Kayonza Cycling les amis sportifs za Benediction bari Karongi hari abari Nyabihu abo bose babonye amahirwe rero tuzakomeza kuyihimbaraga ariko nta nubwo ihagije ubu ngubu muri tuwa twakoze ndetse no mu nteko rusange tuzagira mu minsi iri imbere turifuza no kuganira na ba nyiramakipe ko na buri kipe noneho zitangira gukora kompetisiyo yo gutegura amarushanwa aho sinzi niba muhumva neza kuko usanga hari irushanwa ryateguwe na Benediction wenda rikaba n'iryitwa Rubavu Cycling Rubavu Challenge wenda Benediction yashatse abafatanyabikorwa muri kariya karere hariya muri Rubavu Kayonza itahe ikubita agatoki ku kandi vuga iti natwe turabazana tubatsindire hariya byanze bikunze
rubavu baturiye umwanya wa mbere natwe tugiye iburasirazuba none wenda avuga ati twe turaritegura rizave Kayonza Ngoma dirigere no muri Gatsibo simbizi ku buryo tuba tuvuga ngo uretse turudi Rwanda muri karandiriye iyo mu gihugu twongeyeho ko dufite na Rubavu challenge twongeyeho ko tufite na wenda iburasirazuba challenge ashobora guhita umuragira atinda challenge cyangwa akagera challenge akagera akagera challenge sibyo mu majyepfo hari aka terime ka nkunda dukorana umurava wenda dukorana umurava challenge urumva mbese ugasanga dufite nibura nka competition eshanu zindi zigiye kongera ku cycling cup ikipe ku giti cyayo zikaza noneho ziyongera muri Rwanda Cycling Cup ubwo tujya tugorwa no gupanga natwe karandiriye yego kwa yivuga kuti Rwanda Cycling Cup turashyira kuri aya matariki kwa Kayonza ari hari kwa mu majyepfo nabo barifite ko barubavu barifite ibyo n'uko tukanabyongeramo naye abakobwa yego cyangwa se abagore ku buryo buri kiciro kiba gihari kuko ntakubeshye nk'ubu mu kwezi kwa mbere mbere gato ya Tour du Rwanda twagize Heroes Cup yabaye umunsi umwe muri weekend imwe ku bufatanye bikorwa ni urwego rw'igihugu rw'intwari impeta n'imidari by'ishimwe ntabivuze neza ndisegura yabaye umunsi umwe ayo ni amahirwe yuko twagize undi mufatanye bikorwa hanyuma rero aho niho hari harimo abakobwa urumva kugeza uyu munsi nta yindi nubwo nyine hajemo ikibazo cya covid ariko ubwo andi bagomba kwitabira na ya Rwanda Cycling Cup ariko hagati aho nta yandi dufite turifuza rero nanone iki ukuyeho nari mvuze ngo y'amakipe kivuza gushaka kugira abafatanya bikorwa bamarushanwa ya hato na hato ku buryo ushobora kuvuga uti okay hari umuntu udashaka kuza muri Tour du Rwanda ariko ushobora kwemera ko dukora nirushanwa ryo muri weekend runaka tukarikorera ahantu ndimo ndanga wenda kugira urugero mfata ariko reka mfata umuntu wenda ucuruza simbizi umuriro tukavuga ngo turarifite ariko dutumeye amakipe ni iryo ngiryo tukaba turi muziho hari undi wenda ukoresha okay ariko reka tufate BTN BTN Cycling Cup izaba muri weekend yo kuri 11 na 12 BTN ikaba ari butanga ibihembo byayo kandi iryo rusanwa rikaba riyitirwa abo nabo tukabagira uburyo mbese tugira karandiriye iri busy bashaka kuvuga uti uyu nguyu yafashe ba kategori ya junior uyu yafashe kategori y'abakobwa tukaba tuzi ko dushobora kugira n'irushanwa ryihariye ry'abakobwa rikagenda rikabera ahantu mu by'ukuri tutagize amarushanwa menshi twajya twikira igita tugaseka tukajya kumuha fana ariko ugasanga rezilita kandi abanyarwanda bose nabonye dukunda intsinzi ugasanga duhagaze ku muhanda abari guseka n'abari muri Eritrea ubu rero nk'uko yavugaga tufite ibyo turategura Rwanda Cycling Cup ubundi yajya gitangira mu kwezi kwa kane mu matariki ya nyuma ibyabaye no kugeza uyu munsi n'ibiraba hari amatariki mu myiteguro turimo gukora dufite muri proje ya Rwanda Cycling Cup y'uyu mwaka ariko nabwo ntihanavuga uti ese byakunze biramutse bikunze ko bya uyu munsi reference dufite ni mu kwezi kwa cyenda ariko bero kuvuga ngo tuzongera kureba mu kwa cyenda nta nubwo ari kuvuga ngo ni uguhera tuzongera kureba niba ngo tuzahareba tuhageze n'uyu munsi mu minsi ishize hashiye nk'iminsi ibiri abakinnyi bacu bari baje muri centre ya Musanze ba team Rwanda kugira ngo bahabwe amabwiriza bafate n'ibikoresho byo kwitegura intuza irushanwa ry'umukino wa ni nacyo kibazo nari ngiye kwitangiraho World Cycling Championship ariko ni ugufata amabwiriza gufata ibikoresho nk'ubu tuvugana buri wese yasubiye iwabo nuko urumva n'ibya camp ntabwo camp ntitandukanye n'abanyeshuri amabwiriza ubundi bakakumana na coach bamenya icyo bagomba gukora buri wese yasubiye iwabo ibyo byose rero ni ukugenda utegura ariko uvuga uti ntawamenye na Tour du Rwanda wavugaga ubu turayijyana tugendanye n'andi makarandiriye ese ubu ko bavuga ko Tour de France hari amatariki yashyizweho ariko ntawuri zi neza niba bizaba n'iyi World Championship ntawuzi niba nayo iza iri mu kwezi kwa cyenda ibyo byose rero na Tour du Rwanda ubu twatangiye kwitegura ariko gutegura ni ugutumira ama ekipe ese ikipe uzatumira mu kwezi kwa kabiri iwabo bizaba bimeze bite ese twebwe iwacu hano bizaba bimeze bite
ese ugomba kuza bizabimeze bite ese uzatumira umuntu naza banze mu kato k'icyumweru hari ibintu rero ureba nyine ugategura ariko ugasigamo akanya gace gace kuko ntabwo hari ibyo tudafiteho control ibyo tudafiteho ubushobozi tugendana na situation yuko isi ihanganye n'iki cyorezo tugendana na situation yuko igihugu gihanganye kubyo turudi Rwanda rero byo nta bwinyagamburiro ugomba gutumira hari igihe kizagera rero usange wenda bo ugomba gutumira iwabo bitameze neza cyangwa se bakubwira ati wanyu ntibimeze neza nta mutekano ntago twaza ubuzima bwacu twizeye ibyo byose tuzakomeza gutegura ariko sinaguhisha ko izo mpungenge zihari kandi ubwo zihari ku mufatanye bikorwa ziba zihari kuri federation aho zihari none se umufatanye bikorwa wa muri Tour du Rwanda ko yamamaza kubafana abafana bataje ku muhanda ngo byemeze u Rwanda yaryohite urumva nta kintu yababona kintu yabasaruka ariko pe nakubwira ko reka mvuge ngo reka dusenge cyangwa se cross our fingers tusaba imana ko ibintu byagenda neza tuzasubire mu buzima busanzwe twongere turyoherwe n'igare ariko twe turakomeza gutegura hanyuma inshallah yego hanyuma tugeze minota hanyuma y'ikiganiro turimo turagirana muri rusange twanaganire kandi ni byiza cyane byari biryoshye hanyuma iyo tugeze mu gace ka nyuma rero tugomba kuganira twisanzuye kwa kandi waje nsobanurira izina ryanjye tukisanzuye rya kanyamashyamba hanyuma Tour du Rwanda iba wanageragaho mu Rwanda y'abagiri wageragaho saka y'abagiri hanyuma wageraga no benediction y'abagiri nakaye kantu kavugiye mu kumva karagusekeje ukavuga utaba abantu babakinnyi baba bameze gutyo iyo bari muri vestiaire kagusekeje hari icyonzi hari umwana usetsa cyane niwe wansekeje kuko nubwo wenda bivuga kuko hari igihe twahuraga n'abarebaga bari mbere yo gutangira kenshi kuko burya mu gitondo ni mu timu ziba ziri kumwe yego bajya ndabanaganira nabo iyo bageze kuri finish musoje cyo guhemba uhageza naniwe hari igihe niba nta n'umwambaro ategereje kugira byahise ajya kuri hoteli ugasanga ari muri burare hamwe akenshi rero nyine barasuhuzaga mu gitondo nkabuza mu gitondo ariko hari umwana usetsa witwa Karadio uwo niwe wagize kuko Karadio yongera muri naryo zina rye mfata cyane kurusha Imana izabaye Eric arasetsa niwe mbese usanga atanga murare ntabwo uzi ko bagiye guhangana cyangwa imbere hamutegereje agiye gukubita ibirometero 120-140 aba yifitiye murare akayishyira no muri bagenzi be rero n'icyo numva navuga ariko ubundi baba ari abana ubona bafitanye urukundo abana kubera guhorana amakipe baba baturukamo cyangwa se ikigero cy'imyaka ari bimwe ubundi bifitiye n'imvugo zabo rero ushobora kubageraho bifitiye n'imyaka ivanzemo n'imvi usanga wenda ubabangamiye ukabasuhuza ukababisa vuba kugira ngo ukomeze biganirire aho Karadio umubonye ubona turabatera abantu ziba zisekeje wakishimira nawe kwicara ukazumva ubundi ubona umuntu yamujyana muri studio agakora indirimbo y'amagare we tujya tubona mu mupira w'amaguru harimo abaririmbyi nawe ubwo nta wamwe n'imisengere igitekerezo wazamu uzamushaka akaririmba kahita gako ushaka producer tugakora nk'indirimbo y'amagare ya Karadio niko bimeze ubundi wakwitwa Karadio ubundi ukajya urumva urumva ni nawe yasondera abantu aho iryo zina ryavuye ariko nyine ni entertainer mwiza muri bagenzi kandi abantu baba banakeneye muri group hanyuma muri committee yose mwatoranywe iriya yose ninde muntu uba challengeinga cyane numva ngo ari ukuntu mwicara nimwe murakora inyigo muvuga muti biragenda gutya na gutya hari umuntu uba challengeinga cyane akabwira ati wicya nyine mwese ukabona ibintu mugiye kubyumva ukabona ibintu byose mwabijyanye mu murongo mugiye kubyumva ariko we nyine akameze nka Thomas akavuga ati nyine uwo muntu ninde muri iriya komite baze mufite ntabwo sinzi ko abo twatoranye bose bafite background zitandukanye baturutsemo kandi burya ni na byiza nk'uko timu ariko ngira ngo abagore bagenzi bacu tubana baraducarije kubera abafite amakenga menshi nurabure mukazi bera yabaye mu bintu bihura n'amategeko kenshi nta kagomba kumucika agomba kureba akashyiramo n'ikindi gitekerezo kijyanye n'inzira zitandukanye yabayemo Asia
aracyari muto ariko si muto mu bitekerezo no mu kazi igihe akamazemo bitekerezo byo naba bafite mbese ubu bizi neza ko byanze bikunze nta mu ntabwo mucishaho ikintu gutyo uretse ko ntanu bafite gahunda yo kugiti ariko ubuzi ko nyine igitekerezo agomba kubanza ku insista ka gati ntago mbishake ibi debate kandi ndayikunda kuko uramutse batekereje ikintu ntihagire ukungura igitekerezo uramutse uzi ikintu ntihagire ugira icyo yongeraho ntabwo biryo kandi se buriya no kutagaruka muri iyo buriya barabose muri kumwe muri komite bari kuru bari abantu bose muri kumwe muri komite mufashe igare mukajya mu muhanda ndo wabasiga ibyo ngivyo ntabwo ibyo ngivyo ntabwo mbizi kuko uwo twahuriye mu muhanda tumaze gukorana inshuro nibura zirenze nk'ebyiri ni president president Murenzi Abdara yego hari igihe kimwe nari ndi mu kunyonga ariko nsanzwe nanabizi ko we yaritwara twahuriye mu muhanda I Kanombe hari ikindi gihe twajyanye mu majyaruguru gutangiza iyi cycle tourism cyari urugendo bushingiye cyangwa se bwifashisha igare yego twarajyanye twarafatanyije kunyonga Sekanyange yes ndabizi ko nawe yaritwara ariko ntiturajyana ku muhanda ngo ndebe ubushobozi bwe hanyuma abajyanama wa Kayonza nawe ndabizi ko aritwara kuko afite n'ikipe ajya akora nawe imyitozo ni mukuru kuri twebwe umusaza witwa Geoffrey ariko araritwara undi muvandimwe w'umujyanama witwa Rabini aba muri timu ya ntuza ya Sinerimai nawe ndabizi ko aritwara ariko ngira ngo honorable Mukazibera banze tugomba guhera kumwigisha igare simbizi neza sinzi niba arizi pisi ya siya ntabwo mbizi sindabona bitwaye kuko akunda siporo abakunda no koga so rero ubwo tugiye kurushanwa Mareo. Oh atinya ninde se. Oh atinya ninde ukavuga turiya muntu. Uvuga tuye umuntu ngewe noneho biraza kuba bikomeye cyane. Urumva nka murenze kuko namubonye. Shobora kumutinya cyangwa se ugatinya no gusiga president ubonye giye kumusiga. Oga ti president nawe amusiga nyamureka. Reka ndeke agere ku murongo mbere. Ariko tunateganya no kuzashyiraho amarushanwa ari muri ikabire nakwita nkawe ka free day ku buryo twajya duha amasomo yo kwishimisha y'abantu wese uze cyangwa ingahe kwizira mu byiciro bitandukanye washaka uko birumvikana ko bazaba uwa mbere n'uwa kangahe ariko ikigamijwe ari uko abantu bayajemo ari benshi wenda muturukiye kuri stade mugere mu mujyi cyangwa mukore mu turu zingahe ariko biryohe bigaragare ko kandi irushanwa cyangwa sigare atari rya reruya ufite itakurigiza atari rya mugisha wa karaze atari rya bagenzi babo bakaraze bakaradio nabandi ahubwo ko buri muntu wese ashaka kuritwara ashaka kuba akwari weekend aritwara yego hanyuma ndishize nari nageze ku mupaka wa Nemba so ntago nahagera ngewe ntaho nagera rwose rero buri muntu wese agomba kumva ko tunabigira umuco biraba bihugu bona biza bikadutsinda bikadutugahangana nabyo nuko baba barabitangiye babigira umuco no umuco noneho muri wa muco ukavanamo impano yego umva ngo iyo ufite abantu benshi biroroha no gukuramo abakeni beza ni nkuko wenda sinze kugira uwo nakomeretsa ariko iyo umuntu agiye gutera imbuto afata imyaka yose agatoranyamo imbuto nziza ibi yabona ko kizagera mu gitaka kikazavamo ntigihungabanywe naho agishyize ibyo rero niko bisanzwe iyo ufite ahantu henshi ushobora guhitamo ushobora gutoranyamo abakinnyi bakiri bato biroroha ariko iyo ushakisha ku ruhande bumunsi buryo usanga ntabahari biragora hanyuma reka dusoze iki kiganiro twagirana gajire ubu kugeza kuri aka kanya ari ikintu kiza ukomoje nshaka ko dusoza nacyo uri kutuganiriza kugeza kuri aka kanya ubukerarugendo unyuze mu mukino w'amagare iriya project iteye gute iriya project ni project dushaka ko nkuko nabivugaga umuntu
utari umunyamarushanwa umuntu utari umukinnyi w'amagare yumva ko hari igihe ashobora kurifata agatembera igihugu akakimenya so twayihereye hariya I Musanze ariko siho honyine nkuko harabandi nigeze kubisobanura I Musanze nibura nuko hari centre umuntu ahagera akaba yahasanga amacumbi cyangwa se acumbitse hafi yayo ariko ari buhasanga ibikoresho bidasaba ko yazana natwaye igare rye bakarimuha bamuteguriye ndetse afite n'abari bumuyobore yawe twita abaguide abatuwa guide agatembera ari ku igare metero 20-30 mu bushobozi bwe ku muvuduko we areba iriya uriya muzenguruko w'ibirunga akareba ibiyaga bya Burera na Ruhondo ashobora no kuba yakwitembera hariya muri Musanze cyangwa muri ariya majyaruguru yose ariko afite abamuyoboye hari n'indi tujya dukora kuri nuza kuri Kivu Bert nayo igimara nk'iminsi hagati y'itatu n'itanu umuntu akaba yagendera inzira yose ya Rubavu Rutsiro Karongi ukazagenda rwose ukagera ni Rusizi ukaba urebye icyo gice cy'igihugu ariko nakoresheje igare wumva ubundi buryohe tubyemere iyo umuntu ari mu modoka hari byinshi utabona ikindi irihuta ariko iyo wigereye ku igare wakibuka ibumoso urakibuka wakibuka ibuka n'ayo mafureka washaka guhagarara kwifatira ifoto nta bintu bikuriho si kimwe na kumwe abantu bari muri kwasteri buriza bavuga ati tugende wana ariko turimo turatinda baracaka baramamagaye bigeze gute cyangwa se niba ari itike wakatishije bwo umuntu ahagarara muhagarara wenda ahantu gato mugiye gukemura akabazo mugakomeza kuko iyo muri ku igare mwese muhagarara mukaruhuka mukarindana ntekereza ko rero biryoshye ariko nanone turashaka kugira ngo muri ya tuba twakoze ya makipe kuyashakira ibikoresho buri kipe izagira n'ubushobozi bwo kuba wayisanga ikarungi yamufasha ikamutembereza wayisanga ikayunza yamufasha ikamutembereza ifite ya magare yafasha abakerarugendo so hazamo kumenya igihugu hazamo no kwinjiza kuko nyine ririya gare n'iyo serivisi baguhaye urabyishyura bizongera ubushobozi rero ku makipe yacu ariko byongere n'ubushobozi mu gihugu cyacu kuko nimara nayo kuba produit umuntu akageza mu Rwanda yumva ko ashobora no gufata ahantu igare akarigendaho bizongera biteza imbere tourism sector y'igihugu kuko umukino w'amagare ntabwo ari akarwa ahubwo ibyo dukora byose tunabijyana n'ibyiza tubona igihugu kirimo kandi byagifasha gutera imbere yego umushinga nta kuntu utaba muri Ferwase kandi naho uba mu bintu by'ubucuruzi nta kuntu waba utari muri Ferwase rwose hanyuma reka tugushimire cyane Alphonse Nkuranga ku bw'uyu mwanya wose mu gihe kingana n'isaha cyose watugeneye mu by'ukuri byari by'agaciro kubana nawe wakoze cyane murakoze nanjye ndabashimiye nshimira BTN mwe mwanyakiriye ndetse n'ubuyobozi kandi nkuko twigeze kuvuga nakagaruka Imana ishimwe ko atari ubwa nyuma ubwo azagaruka n'ubutaha kubwira ko jira ari karoti zihingwa muri Polonye icyambere ni uko agiye tuzi Silvestre icyo bivuga yego n'abadukurikiye ubwo babimenye reka dushimire n'abantu bose bari badukurikiye nagiye mbabona ba bishop batweretse ko twari turi kumwe tubwire ngo bakomeze bagire weekend nziza dushimire buri muntu wari wese wadukurikiye yaba kuri Insta Times Free to Air cyangwa se kuri Canal Plus kwizera yuko n'ubutaha nitwongera kubatumira muhawe ikaze cyane ni hamwe rwose yego reka tubashimire cyane tubabwire ko mukanya mugiye gukurikirana ikiganiro cyitwa amenya guteka muri rusange twebwe tuzongera gusubira ku munsi wo kwa mbere kuva ku isaha y'isaa 7 kugeza ku isaha y'isaa 8 mugire ibihe byiza cyane